1K Hills Beauty with visuals, enjoy, laugh, and get your happiness. Wow. Aha ndikora bimeze nabi cyane sinzi ikibazo cyahabaye abaturage ndabona bari kurwana ku munsi wa none niwe uzi kwinjira nkawe mu toilet umeze bitanga mukomangira abantu muzi ko muri guteza umutekano ni wowe nyirabayazana wahangana ubundi se ubundi se uyu nguyu waje ate yaturuka yo te turuka cyeretse ikibazo mfite hano gikemutse urakireka mbanza basobanure umva mbanza basobanure sibyo dusobanura iki se nk'ikiri kwinjira mu rugo rw'abandi nta burenganzira n'umugura nk'akiri cyewe mu rugo n'urwangi narahakodesheje kandi njyewe mfite ikibazo cy'uko umugore wanjye arimo hano kandi arimo n'umusore ayo ni amakuru wambaye umugore arimo ahangaha n'umusore njyewe bacugishije bitese ntabwo wemere kwinjira umva ubundi se wowe ahangaha harimo umugore wawe umugore wanjye njyewe ntabwo nta mugore ngira njyewe ndi hano ndahacunga mwese kuki muri gushwana mwese urambuza kuki muri gushwana umva kuri kwiga mwamvuze ko ari kwangiza umutekano w'abandi niba ari ushaka gukemura ikibazo ngwino tugende tujyane ndabona uri umugabo wabasha gushyira mu gaciro njyewe ndi umunyamakuru wewe bagutwara uyu mugore wabyihanganira njyewe ndi umunyamakuru uri kumva ntabwo naca ku bintu bimeze gutyo muri guteza umutekano muke ahantu ushaka kwinjira mu rugo rw'abandi ngo tubyemere mumbarize bimeze bite ahangaha umugore wawe arimo ahangaha ubu noneho nitanga okay ubwo byaje mu itangazamakuru sawe nyine I'm going to go to the house. Ura mugore urimo hariya nuwawe nuwanje umugore wasa gute asati wowe ntabwo umaze kubireba se oya bwira kugira ngo umve umugore wawe uko asa umugore mwiza n'undi uwo ari we wese yabasha kwifuza umugore w'inzobe kandi umugore w'inzobe mabuja ni inzobe urumva je ubwo nijye wakabajije amakuru ahubwo noneho ngemba nibaza ukuntu igisaza nk'iki cinzererereze iki kindi kindi kinango bishaka uzu kibaza mwishwana wawushinzwe cyangwa jewe ndumjewe nibera hano mu rugo nabari bambwe bati buhagaze ara ku gipangu jewe none se uru rugo n'urwawe marinze
macunzi atarurwa babwire basohoke uramuzura umugabo nago nyizi kicika yemeza gute ko urugara urwawe kandi ne babwire basohoke abantu n'abahari hakiya mu bantu barahari iyo igisaza nk'iki kimve mu bwanwa nkaba nari nyizi nana bigura ni nubwambere ngishunye nge nubwambere mu bonye wa gisaza oya reka ze kumbira ibyo muri uru rugo nubwambere reka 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 nago sanga umugara ahita gute ariko ni yovuze ngo urumunyamakuru oye mumbarize ibyo ubonye ntabwo ubibonye urambaze hano mbonye mu muntu umugore w'inzowe munini none se wamubwiye gato n'ese mwabuje se mubonye ibintu biri kubera aha ngaha kabisa ewan ngira ngo mwabibonye birakaze birakaze byatatse umva mana bimeze bitahanga njere kankubwire mana ntabura kwa n'ikintu hariya dore ko ko ari umugabo twamubonye arimo ari umugabo arimo ndimo vundi umugabo gende na na mushonye ariko nako na yindi Umva gupfubura umugabo uno umugore uno mugabo meze bite umugabo ramuzi akara kwikonye muri uru rugo umva umva mwirwana mwirwana twumvikane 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 uyu mugore ni umuntu uyu mugore ni umuntu uyu mugore ni umuntu muri ndorerezi aho muri amayira amayira magisinzi wa nkubana habaye eh hari kwa amayira hari kwa amayira Mahira sano yaba ikamubare sanfo n'umusere uyu mugore ni wawe Mayira ndamuzika anga hariwe ngindamyamye bibe nimba wayabye hano ni mukama sindi byonzi imana aho ni kwa mayira uri ndore wasuka uyimugore yasinze aha ni kwa mayira ngenda bise kandi ni kicisa anga ni kwa mayira ni kicisa ni kwa mayira kandi ubona abashiramo nge wowe tuzo wowe ndi kubona ufite ni kibazo ahubwo kuki waje kugira hahiye koko nanye mubwira si yego mubwira aha ni kwa mayira nkawe koko uri umunyamakuru nyabaki ni kwa mayira Sonya hari kwa mayira we tubwire ubanga uya mubaze this is umva mayira umva mayira mayira anga ndabona byamucanze rwose aha ni wowe nyinzahura nkwa nzabivuga hanu hose
hani wawe hani wawe wowe hani kwa mayira wowe nagusumba ari manirazi hani kwa mayira ugenza ahora mu cheke cheke mu cheke ugenza bihamye ugenza bihamye ako se nyine ndabizi ko ari iwanyu mu cheke rero ibyo bambaza mbasubize oya ngam ku ruhande wenda hita mu kibazo kera hano cyo ndagikafarika uri ari kwa hani wawe wowe ugira ikova ugenda business najamye ndayifite kangari wawe saza ni ibintu by'ibisinzi ubusa bino ni kata guca hakariwe bina hani wawe hani wawe njiri wawe njiri wawe barabapfubuze wasoke mu hari hani wawe bagupfubura umugore gute kandi hari hasi ni muza n'uwo mugore ari w'igisobanuro hani wawe aha ni kwa mayira njye niko ndabasubiza ariko hani wawe muhinjire oya mutuzi aho ndese kare byo mvuga kiba cyana aha ngaha ni kwandi aha ngaha ni kwa mayira aha ngaha ni kwandi ngino hano aha ni kwandi umva ngino hano yes be umuje be urugo urugo no rwanda baby come on baby don't be shy just urugo no rwanda kwa mabusha ariko mayira mayira ukora no wawe aha ni kwa mayira mure kure mwirishaje muyine mayira aha ni kwa mayira kombo kombo oya ni kwa mayira kombo bose sister reka twaza twaza no mukobwa reka twaza uyu mukobwa reka twaza uyu mukobwa uyu tugonde ubukamanya mayira nuno mugabo ninde mugabo wawe nuyunguye mayira kuki wateje akavuyanga aje guteza kavuyo kwabantu umbarize kano kazembe kambarize ari mayira nuno na oya na amadorari yanje na chef iyi nzu nige wayishyuye nta amafaranga aya nashira uyu nta yazigira bote ayo na amafaranga yanje ariko kuba ahisemo akabagaragaje yuko nyine uri ari we mugabo we ubwo niwe yahisemo okay nizere ko nta kindi muri bumbaze mayira rekaze kubaze akavuye uteje hanga sibyo yewe umugore arakwihakariza iki cyemeza yuko kuhamagara police inzari ya bari ho police kano kazembe kavuga ukuntu kanje umva rero nge ndumva ibibazo uri kumbaza bya nta kigenda abaturage barabizi sibyo babizi bameze gute umva so warizembe wowe warizembe nge ndumva muri umva kubwira warizembe wowe uzikora umva ibintu umva mayira ngira gira tuganire gira tuganire ihangana za tuganira mayira umva man je nitwa Krizo murewe wanike Hills Beauty sibyo ndi munyamakuru tugusanze mahangaha uzi ariko mbe nambere ukuvugisha muzi ntabwo nanjye nashaka kugira ngo banze wibwira abanyarwanda sibyo abadukurikiranye sibyo utubwire ngo ese uyu mugore ni uwawe koko I am the youngest best director in this country. Ibyo kuza mu mini kubitwa gutya mana. Ibyo ntambire isuranye amashaka kwica cyangwa tu abantu bangambanye ngo mitse suranye umuntu. Cyangwa ya hagambane kise. Kebwe dusanze mayira afite ikibazo. Avuga yuko hano ari mu mugore. Ino nzu ari we uyishyura. Use namu. This is my BM was it? Sister. Mayira muze. Gisaza ngo cyizi. Uramugabo ntago muze. Ntago wishyura ino nzu. Kubera iki se yaje agateza akavuyo kandi azi yuko atari wiyishyura imba afite igihamya mwamubwira akakibereka akakitwereka yes mayira ntago ari umugabo wawe ntago umuze ntago ari umugabo wawe sho none se niki gituma mayira azahangaha agateza akavuyo muri uru rugo ko yavuze ko uri umugore wiwe bimeze bite shaye wa nanga abaye akavuyo kenshi mutwihanganire dore dore ikibazo nuri amugabo ateje ikibazo sibyo ntabwo nzi nge yavugaga ko ari umugore we sibyo sibyo reka tuganire barase so tukaganira sibyo yavuga ko ari umugore we sibyo so ndavuga nti rero ubwo umugore w'abandi bagiye kumupfubura niko yavuga ngo kuri umupfubuzi sibyo ubundi ikireka tubaze uwari umupfubuzi ibyo bisa nabizi mwari umupfubuzi ni umuntu umeze gutya umupfubuzi ni umupfubura umupfura abagore b'abandi umugore se uya umuntu upfura ikintu imyenda ni ipfuba akayipfura cyangwa ibyo rwa se ngo ari umwenda umujiri kusubira bebe mwari ari ntabwo namusuzugura ntabwo namusuzugura umusa mwese bakwita gute mfura serivisi mwari serivisi bakwita gute madamu wa Serge isimbi umeze neza se none se ahangaha ibibereye ahangaha ubyakiriye ute byakiriye
nabi kuko nago narinzi ko ari kuri azamera. Ubundi twahuye ndi mu bibazo ashaka musaba ko amfasha ariko nawe yari yiteguye kumfasha amwoteshereza inzu. Yes, yarayikodesheje ariko ntagari kuvuga ko ari umugabo wanjye. Urumva kumizi ntagari kuvuga ko ari umugabo wanjye. Ni njyewe ugomba guhitamo umuntu ugomba kubana nawe. Ya kunkodeshereza, that's it, yarankodesheje ariko mu mazi igihe kingana ikimuziranye nande muri uwo mugabo nagiye kinini. Nta gihe kinini ni nk'amezi angahe? Amezi nk'atandatu. Uyu nguyu usamumaranye igihe kingana gute? Uyu namumenye kera ariko duhura ejo bundi nawe ntabwo maranye igihe. Nyine ni inshuti yanjye ya kera twahuye. Sasa rero uriya mugabo yavuze kuri umugore wiwe kandi iyi nzu ayigukodeshereza ayo mezi atandatu yose ariyo wayishyuye. Umuntu wishyuye amezi atandatu koko uba ari umuntu w'umugabo? Wowe ntabwo wahura n'umuntu ukamufasha. Nonese buri muntu ufasha undi bivuga ko agomba kugiramo inyungu? No. Nonese uburyo mwarimubanyeho ni ubuhe buryo bumeze bute? Yazaga kundeba akenshi akaza ari igihe cyo kwishyura akaza akandeba ariko afite umugore. Afite umugore? Ntabwo ndi umugore we. Ariko mujya muryama? Sindaryamana nawe. Amezi atandatu yose? Yeah. Ariko nyine uko ubibona se ubona agukunda? Ntabwo nari nzi ko yakifata kuriya. Yaje nk'umusazi pantalo. Ntabwo nari nzi ko yakifata kuriya. Njye nari nzi ko ari inshuti isanzwe iri gufasha umuntu kwifashisha. Ubusanzwe se ukora iki? Ubusanzwe ni akazi nkora kuko niyo mpamvu. Niyo mpamvu nyishyura. None se nimba kwishyurira si byo akaba mushwanye gutya ubu n'indi nzu izongera kwishyura? Ufite umugabo? Nari mfite gahunda kuko twafashe imyanzuro vuba. Nari mfite gahunda yo kumubwira ya akaba ari uba responsable kuko ntabwo yambera sheri undi mugabo akaba responsible for my needs. Ndabona ahangaha kameramani ishyira ahangaha. Ndabona turi ukuntu yabaye Ikintu cyose ambwiye kuko nzi ko nkunda si byo. Kuki iyo nzu utayishyuraga wowe? Njyewe kandi nkubwiye ko tumenyanye vuba. Njyewe kambwiza ukuri naje nshatanga inzu mani barayishyuye bayita so be barambwira ati njyewe nimwishyuye none ko nta kibazo uwo muntu umbwire yuko ameze neza nashyiramo ko tuzakomeza kwishyura. None se nk'umuntu w'umugabo nkawe wishyura umukobwa inzu amezi atandatu ibyo bintu ukamusangana n'undi mugabo wabyihanganiye? Nabati kamuze ukuri byaterwa n'ishinshuti fa ukora uyu mugabo n'umusaza uretse ibyo ngibyo akwishyuriye mufite ikintu muvuga wenda n'umugabo wawe. Ariko se twabyemezwa n'iki? Twabyemezwa n'iki ko nta n'ikintu mujya mukorana nawe? Ntabwo ngomba kukwigaragaza kuko yavugaga yuko uri umugore we. Nyine njyewe ibyo navuga ushobora kutabyemera wowe kuko njyewe for example sheri wanjye nanjye turizeranye si byo? Rero icyo watekereza imba wizera utizera uko niko kuri uje kumbaza ndikugura? Njye mbaza impande ebyiri. Uruhande rwe rwagaragaje yuko uri umugore we si byo? Yakoretse icyemeza ko tugukora icyemeza ko ari umugore we niko akwishyurira inzu kandi nawe wabyemeye. Wowe ntiwafashe inshuti yawe? Njye ntayifasha ariko we agufasha akwita umugore we. Ni ryo kosa yanyise umugore we n'abamugore umugore wawe ni umuntu mubana mu nzu uwo ni umugore wawe kandi aramufite. Icyambere cyo uyu mugabo afite umugore wabana ariko muri iki gihe tuzi ibintu by'abagabo aba afite umugore we ariko akamukodeshereza geto ku ruhande akazajya ajya kumureba nijoro. Ibyo bintu ubizi ko bibaho se? Bivuze ngo ntihabara mbere ushaka gufata amenyo hamwe cyangwa
Oya. Ariko nyine bivuza muri rusange. Nanjye nkubwiye ndakubwiye ngo umva. Ureka ndakubwiye Serge ndakubwiye nti sibyo ibyo bintu bibaho yuko hari abagabo bakodeshereza abandi abakobwa inzu za ghetto sibyo bakajya bajya kubareba ku ruhande sibyo kandi asanzwe afite urugo. Okay noneho biwanje nta mihangano nta rekamenza ntabwo nayi nagira mu rugo rugero kandi yago kandi yago kodeshereza ariko yako ntangara haza baheta ngara situation yange n'ukuri you get yaramfashije nk'ishuti nuko nayo wahura n'umuntu wenda ya shooting ashobora wenda kuba yaramfashije kubera wenda Ibaye birahagije sibyo ibi byose anambara muduteje please come on leave this house leave this house katago leave this house atabizi ntambara oya oya mihangane rega nukuganira nukuganira bro nukuganira nukuganira naca winsunika yandurije ndino inyamakuru se naryo birangiye birahuje oya araburije tuza anga hadabona wasohoye ibintu ndabishyira hanze ibintu ndabishyira hanze seriously sibyo ibintu ndabashyira hanze sibyo ndabashyira hanze umubwire ndabashyira hanze ari riri ari cyamase fata wowe sirvaka kiragisaba ndabashyira ndabashyira hanze na mabuja wanje giwuza kunyura mubonye ko numusohoye ndabashyira hanze toka kure ndabashyira Ahanga rero baransohoye byari byaro muriro iyi nkuru ewa n'imbijije cyo yakabiza niyo nkuru ya mbere nkoze nkavuga nti birakomeye cyane ariko ahanga ndi kubona wa mugabo yicaye ari hepfo sinzi ukuntu bimeze reka tumugereho turebe tumubaze se koko ni urugo rwe kuko hari bamwihakanye bamwihakanye rwose Salama vie Mwiza bitese Mba, rwose gye ubu birancanze. Ura umugore arabyihakanye avuze yuko umwishyurira inzu. Umaranye amezi atandatu ariko wabifashe nabi tari umugabo we. Ndetse yavuze yuko ufite n'undi mugore. Eh kuba umugore yaba hari ntabwo bivuze yuko tabasha gukodeshereza umukobwa inzu kandi nawe ariyemerera ko nayishyuye amezi atandatu nabandi kandi urumva umva urabizi ko ari kwa mayira ndabizi ko ari kwa mayangira nabihagararaho ubundi none se umuze imeze biti gihe sinzi umugore arakwihakanye Hey, okay, sinavuye se nahise nivumbura. Ariko icyo nzi cyo uriya musore yakunze kujya ziwanje afite ibyo yanekaga buriya muri make maze kubibona. Ntabwo sinashatse kuvuga menshi ariko naramwishyuriye uriya mukobwa naramwishyuriye amezi atandatu ndabizi nashira uriya musore nta bushobozi afite bwo kwishyura. Andi mafaranga none se ubwo rero ibyo nta kibazo none se gusa hari ibintu bigutesha umutwe nyine ukarengera umugore twamubajije ngo nimba yenda mwarigize muri yabanaho avuga aravuga ati reka nta munsi none se urabona yari kubivuga imbere ya kari agasore ntago nyine buriya kamubeshye ko gafite amafaranga kandi ndakazi bihagije ndakazi none muraziranye na mutipe ahubwo buriya nyine gye nanze amahane nanga ibiki kubera ko impamvu ntateje akavuye nuko nyine urumva mfite undi mugore mfite umugore uriya naramukodesha se naza kubibona ko nubundi kuri kamera ngaha twabishyize ari ibyo gye numva rwose ndumva nta kintu bimbwiye so none se umundi mu buzima busanzwe ukora iki okay gye ubundi nsanzwe mfite ya filimi yitwa Kabaye Icwende iboneka kuri YouTube channel Icwende TV bariya ibyo baba bankorera nka kuriya rwose ndanabakinisha bari abakozi bawe no ni ndabakinisha eh rwose nabakinnyi banje none se kuko abankoreye ibintu nka biri ariko kuko kuki kinisha abantu barangiza ugashakamo n'umugore ukajya umusambanya urumva aribyo ntabwo ari ibintu biba taringe so ariko bikaba bitavuga yuko utabikora uramugore uramukunda
Hinda mukunda kandi nawe yari yambeshye ko nkunda. Yari akubwiye ko gukunda. Yego rero guca muri iyo nzira nkaba namushakira inzabamo cyane ko ambwiye ati ngi ati nubwo ndi gukina ariko mfite ibibazo binibi abona nateye neza nawe wamubonye kandi. Nabonye n'umukobwa mwiza. Usakara gahungu buri akaba kantesheje intuza. Bo filime rero rwose iyo ndayifite. Filime yawe se yitwa gute ica he? Okay yitwa akaba yitwende ikaba ifite episode zimaze kugera muri 16 ica hehe ica kuri YouTube channel itwende TV bose ko tubafashe baguciye inyuma ubu bazongera gukina mora okay fiye ibintu nakazi keretse ubwabo baramutse bagize isoni bakavuga bati ntabwo ntabwo dushobora gusubira ariko kuko nzi yuko bakina neza nta kibazo gihari uzemera wihangana ariko kwishyura inzu oya rero noise burabona wowe byakomeza kubaho ubwo rero rwose okay nose filime ya wundi yerekeranye n'iki ifite ubwo butumwa nimbivugura seka kuko nanjye nyine bwo birantunguye filime yanjye ifite yerekana ibijyanye n'ingo nyine nka kuriye uburyo cyane nyuma ibintu harimo ingo zitabanye neza abantu babara abasambanyi ugasanga uca hano hari igihe biba bibayeho ariko biba bitunguranye nyine bikakugeraho nyine nuko nta kundi rega twambaye umubiri ishayihangane kabisa ubwo rero okay filime se none se filime yawe yenda kuba atayizi wowe ukinuriye iki okay ibi bimbayeho nibyo nkina reka gye nkina nitwa mbega nubundi none se reka ze kumaze gukina ivuga ibi ntago ari byo mwateguye ra oya none se twari kubitegura bikagenda kuriya bikaba ibintu byanya byo kuriya mura nankubisa ahubwo yo anfite ingoma none se ubwo twari kubitegura sibwo bwa mbere mbonye se bwa mbere nkubonye none se ubwo ngubwo ewan buriya gusa sinzi ariko binashobotse ari utuntu wagenda ukataho nk'abanyamakuru utuntu twose ntudushyire hanze ndaza kubikuramo bindi ndaza kubikuramo nta kibazo yenda nk'ibi bya filimi tukaba ari byo tuvuga bijyanye na bire yenda n'utundi tuntu ubona twabasha kugira icyo tusobanura ariko ntago byaba byumvikana rero musaza ihangane kabisa umugore bamukuriye ihangane yakwihakana nakundi cyakora biriya bintu mise mbivamo kabisa nawe ntago ari shasha ntago nagenda ntakubwiye burya niba ufite umugore umwe nibyo nakubwiraga ntukateho akantu ugira ukuntu bikata wewe wandi ndaza kubikata nawe umusaza thank you so much aha ngaha rero byari bikomeye bya atari wabonye ko umugore w'abandi aramwihakanye ariko umusaza ari kwemeza yuko umugore ari uwe so nta kindi rero nagusaba usibye gukomeza gukurikira ibiganiro byacu aha ngaha ino nkuru ku buryo tuyibonye ewana yari ingumi bya danje thank you so much we love you bye One Care Hills Beauty. With visuals, enjoy, laugh, and get your happiness. Wow.